nkajya kubona nyine nkabona mama araje yambaye inifomo banamwogoshe ikintu cyane noneho icyo gihe batangaga iminota mike cyane yo gusura abantu handi nabaga nangiye kumubaza nyine amakuru bakahita bavuga nyine ngo baramujyanye sha nyine biri mu bintu byambabazaga bikavaho uzi kubona umubyeyi wawe wari uzi nyine ukamubona hantu ibamwogoshe yambaye iroza nawe mukivugana akahita turika karira mani bitera gahinda. Yes, reka nongere mbaye ikaze mwe mukunda ibiganiro bya Miki TV show akomeje kugenda bagezaho ndetse dushimire mwese mwinjiye mu muryango mugari hano kuri Miki TV show akomeje rero kugenda bagezaho ibyiza byinshi akomeje kubategurira uyu munsi twifuje kuganira nawe exclusive interview igaruka ku buzima bwe ndetse n'amateka nibihe bikomeye yagiye acamo uburya umuntu agera ku gasongero ari ibintu yaciyemo ndetse agatekereza ko abisangije abantu bamukunda abanyarwanda muri rusange hari icyo byabigisha hari icyo byabasigira ariko kandi nawe aya mateka akaba yari yarayatswe n'abafana benshi ahangaha ikaze rero Miki utanga usuhuza abakunzi bawe twinjira mu kiganiro. Okay, mwiriwe neza bakunzi ba Miki TV show abari mu Rwanda hanze y'igihugu. Ndabasuhuje cyane mbashimira kuri support yanyu ndayibona. Kandi urukundo mungaragariza nizera ko nazabatenguha. Miki nkuko yarasanzwe agira morale ndabona atari yari kugaragaza kuri channel menya tugiye kwinjira mu mateka yenda akomeye cyari sensitive cyane ariko abakunzi bawe barayashaka barashaka kubimenya. Ubwo rero reka twinjire mu kiganiro twagiye tukubona wamamaye cyane winjira muri Big Mind cyangwa Kiramani ukora na proje n'ibyamamare ba Dr. Nsabi abantu bakomeye ku buryo abanyarwanda bagiye bakwakira neza ndetse bagenda bagaragaza kugusapotinga. Uyu munsi rero tugiye kwinjira mu mateka yawe Miki muri make familia yawe uri umwana wavukiye mu bana bangahe suracyafite ababyeyi bombi ese amazina yawe y'ukuri ukoresha n'ayahe dutangire wivuga. Murakoze nitwa umukobwa Janasifiwe akantu benshi bakabanzi kuri Miki. Ndi umwana wa kabiri mu bana batanu. Yego. Muri abo bana batanu hapfuye mu umwe ababyeyi mfite mu mubyeyi umwe. Rumva ko biba bitoroshye n'ubundi iyo hari abavandimwe hari nk'uwatabarutse ababyeyi bose badahari. Nyemerera rero twinjire muri ayo mateka udusangize imikurire yawe ubuzima wabanyemo n'abavandimwe ariko uze no gukomoza n'uburyo wabuze umubyeyi wawe se n'uwuhe utariho ese undi we abahehe muri abana bimeze gute dusangize amateka y'umuryango. Okay, Miki ni umukobwa w'imyaka 22 uvuka mu bana batanu ndi umwana wa kabiri. Yego. Turi abakobwa babiri abahungu batatu muri abo bahungu hapfuyemo umwe. Batatu nitwe twari duje ababyeyi babiri ntabwo duje ababyeyi duje mama. Yego. Komoza ku babyeyi mama wawe. Okay, mama papa wanjye niwe wapfuye. Yego. Mama wanjye nawe arafunze. Mama wawe nawe arafunze. Sobanuye ko muri kwibana n'abana bane cyane abo ntago mubana ntago bose tubana. Watwinjije muri ayo mateka duhere ku babyeyi yenda kujya tuze kugera ku bavandimwe. Mama wawe tubwiye ko yafunzwe ryari byagenze gute se umubyeyi wawe papa wawe nawe witabye Imana byagenze gute hashize igihe kingana iki umubuze se yaba yarazize iki ubu yagenda kose papa ashaka ko ashize nk'imyaka 12 cyangwa 13 apfuye. Nyine yapfuye ndi muto nta nuza dufitanye nyinshi. Nta nkuru ndende dufitanye yapfuye ndi mutoya nta n'ibintu byinshi muziho. Ego Miki wari utangiye kudusobanurira ku babyeyi ariko urumva ko hari ibintu bidasobanutse nyine ndagira ngo ugende ubikiriyaringa neza ariko ku babyeyi papa wawe witabye Imana umufitanye amateka ki ese urugendo rwo gukundana na mama wawe nimba ari icyo ubiziho n'uburyo baje gutandukana umwe yitabye Imana undi agiye muri gereza ayo mateka yose yadusangize.
urugendo rwa mama na papa nyine bakundana byo simbizi ariko ikintu nzi nuko papa yari umuntu w'intwari yari umusirikare ni umuntu nyine warwaniraga famiye ye kuko ndibuka yuko mbere yuko apfa twakodeshaga abantu bita mu gashyushya ari ukuntu nyine umuntu abazi ko wenda yenda gupfa afata kredit ajya kugura ahantu ashyiramo ikiraro agura inka hashize igihe gito tuhita tujya kubayo famiye nyine na papa uguri kumva nyine ko twabaga hano inka ziba hariya ariko akirinda ubukode ko kunagwa akishyura kredi ngo wishyure n'inzu mukodesha na mama wawe na mama ntakaza agira kuko nyine yaje nyuma kurwara mwijima aza kurwara mwijima nyine yapfuye bitunguranye apfa nyine asize mama muri kredi ya banke ubwo yaramusigiye n'abana batatu adusize ahantu habipe nyine mu nzu y'ibiraro gusa ikintu cya mbere yuko ari intwari ntabwo yadusize mu bukode ndumva ari amateka atoroshye nubwo watangiye uvuga ko yari umusirikare n'undi yarwaniye igihugu ariko nanone no ku bijyanye na famiye ntiyabasize mu bukode ariko ukivuga ngo ahantu ibiraro umunyarwanda ashobora kutabyumva neza niho mwabaga muri ibyo biraro ni uko ari agasambu yari aguze bisanzwe aho naho ngera uhasobanure neza y'ubwo buzima mwabayemo akihagura nyine ukuntu twabaga nk'isaro haciyemo igice kimwe kibamo inka ikindi tukibamo nyine ku buryo usohoka hanze ureba ni kwa kundi uva nyine muri nyine ari inzu ntoya cyane ubwo nyine cyari ikizu kimwe kinini noneho hari ukuntu yayirubakiyemo imbere uri kumva ahandi nyine yari inzu y'ibiti urabizi ukuntu ibiraro babyubatse ari ibiti bihomesheje ibyondo n'amase noneho yari yarafashe ahantu igice kimwe yubakira mo imbere bakajya barara bubaka inzu y'amatafari igice kimwe nyine tukibamo ikindi ari inka ku buryo nyine kuvuga ngo kugira ahantu h'imbuga nyine mukura ntayo umuryango umwe wabagamo niwo twinjiragamo tujya kuryama undi wo ku ruhande ubamo inka birumvikana ni ubuzima bugoye butoroshye ariko kandi nyuma yo kwitaba n'imana mwasigaranye na mama we yitwaye ate yabareze ate mwahanganye n'ubwo buzima butoroshye gute ndetse warukomeje n'uko yabasize muri kredi ibyo nabyo mwabisotsemo gute sha ntabwo byari byoroshye kubera ko nyine urumva ko mama nawe nta kazi yari afite byabaye ngombwa yuko ashaka akazi abona akazi k'ubusekirite akaba ari nyine ariko ajya gukora ariko kumva ntabwo babahembwa amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 50 kujya kwishyuramo kredi kujya kubahira kwishyura inzu nyine kureba ibintu byose bikenewe nk'abana b'abakobwa n'abahungu byabaga bigoye ubwo nyine mama yari afite akazi akareba uburyo yakora ako kazi wenda ijoro n'amanywa bikamuvuna noneho natwe hari ukuntu nyine mama ameze nk'abantu bandikiwe indimu murya umuceri n'akawunga n'imboga z'ibishyimbo zitagira ni na sesitomate n'igikoma nyine ubwo nabwo ari ibintu afata twikopesha ku muturanyi ariko kumva ko bitari byoroshye nyine handi wifuzaga kuvuga ati basi nanjye narya ibirayi narya iyo nyama tuzi njye nakuze nzi yuko umuntu abona umwenda mushyashya kuko yabaga mu itsinda na mu kwa gatandatu yagabanye iryo tsinda mu kwa 12 mu minsi mikuru nari nzi ko umwenda mushyashya uboneka kabiri nyine mu mwaka ntabwo nyine nari nzi ko nshobora kugenda nkahita ngura nyine umwenda nk'abandi ibyo nyine ntabwo ari ibintu nari menyereye ubwo mu gisekirite arakoze umunaniro iki nabyo bikanga noneho njye nkakunda no kurwaragurika cyane sha bikamugora noneho mama aragendarana nuko undi mama n'umuntu munini aragendarananuka ku rwego washaka kumureba nyine agahinda kakakwica nawe ubwe nyine kuri nyine yicaraga akatureba yariho ubuzima turimo tutamenyereye nyine na mama naga turi kakarira agafata umwanzuro wo kujya ajya nyine ninjoro gusenga mu butayu wenda areba ko iyo mana wenda yamwumva nyuma nyine abona ko wenda kredi itari kurangira kandi amafaranga abona ni make kandi kankubwire nta muntu ushobora gukopa igihe kinini agukopa ibintu byo kurya ntabwo yakishingira umuryango wawe natwe ku ishuri ntabwo nari nzi gufata biro uko bimera njye narigaga kwa kundi abanyeshuri umwaka urangiye mugiye gutangira ukajya muri class ugenda buri class nyine wireba ko bamanika nyine abantu bimutse
ureba ko wimutse nyine ko nago wabaga uzi kuri brodi mama nyine ubwo ibyo bivamo ahita ashaka utuntu duto yakora tudatangira gucuruza ubushera n'ibigage mu rugo no kujya yatekeraga abano bantu babafundi ibya bijyamo agenda abonamo duceri duke duke ahita atangira kuzana nyine inzoga za rufro nyine urumva nibwo wenda yarangije kredi ariko urumva ko nyine ubuzima bwe n'undi nta kintu yari bwahindutseho n'undi nimba ushaka kukubona iyo nyungu wenda itarenze ku bitatu ku munsi mukeneye guhahamo mukeneye iki nago ntago byabaga ari ibintu no kwishyura kredi ntago byende byoroshye ariko aho kredi nyine yarangiriye nibwo washize igihe gito ahita ashaka undi mugabo ikindi kintu numvaga nakubaza tutarajya kuri mama cyane ko umubyeyi papa yabasize aho ngaho bigaragara ko aguza akantu karaho ndetse katubatse umubyeyi mama gahangana no kwishyura no kubatunga hari buryo yahakosoye yahavuguruye cyane ubundi haracyameze yabaga mu itsinda rya buri wa gata bya buri cyumweru sinzi ngo yizigamaga gute gusa iyo amezi atandatu yashiraga yashoboraga kuba yavugurura akantu gato gato nyine kuko urukumba papa mbere yuko apfa zanka twari dufite yabanje kuzigurisha ariko ntabwo yarazi kagiye gupfa apfa maze gukumva ko ayo mafaranga yizo nkano yadufashije mu gushyingura mu kugira gute mama nyine ubwo yavuguruga nka kabiri mu mwaka mu kwa gatandatu yabaga mu matsinda nyine gwa na kwa gatandatu no mu kwa 12 nyine nibwo yakemuraga mu tubazo twibanze Miki tumaze kumva rero amwe mu mateka ku mubyeyi wawe papa yabasize mu buzima butoroshye ariko nawe yagerageje uko ashoboye agira hanagura ndetse mama wanyu aza kuhangana n'iyo kredi aza kwisanga no muri gereza sinzi nimba badusangiza amateka make uburyo yaje kwisanga gereza n'uburyo mwaje gusigara muhanganye n'ubwo buzima butoroshye bwo rero uko yaje gufungwa byo nk'inkuru ndende ntago iyo ndireda kakanya kwita mbibabwira yego birumvikana ntibiba byoroshye ahubwo se twagarutse kuri musaza wawe gato nawe watubwiye amateka ko hari umwe muri basaza bawe witabye Imana we byagenze gute yazize uburwayi tubwira amateka ku rupfu rwe wapfuye nyine nunkurikira umushaka umwaka umwe yitwa Aime yego yishwe n'impanuka kuko nyine mbere yuko apfa ari ibintu nyine uba utakibagirwa kuri musaza wawe nyine ari umuntu wisanzura ukunda kubyina traditionnelle ugira amahane nyine ari umuntu nyine utagira ikintu ubwira nyine murabona apfe kubyemera gukora ariko umunsi yapfiriyeho hari umutima urugo twari twateye mu nzu nyine twasohoye ibintu byose turi gutekera hanze uwo munsi yaradutekeye mu bintu bitabagaho aradutekera no kajya ateka avuga ngo ibi nibi ngo ingi bibishyimbo biri nibya mama nibya muma nibya sifi hahita haza nyina n'umugabo twari duturanye araza aramubwira ngo umwana bita Samu yamutwariye igare naze bajye gutira igare ku mama duturanye ajye kumureba ngo nyine ubwo uri kumva ko Aime ari muto yarahetse umugabo mukuru wanamubyara ku igare hari abantu bita kukademoni mu busanza abantu benshi barahazi ubwo nyine niho yamutwaye ku igare ubwo we yari amuhetse igare riza kubura feri arasimbuka uwo mugabo none we ubwo uko yagasimbutse niko yahise apushinga imbaraga ku igare atarigenda kubita umugongo kuri ku kiyenzi kinini gihari umutwe akubita kuri brodire nta nubwo yavuye n'amaraso ngo yaviri inyuma yaviriye imbere ubwo nyine twicaye mu rugo turi kurya baraduhamagara ariko nta nubwo bari bazi ko ari musaza wacu bavuga ngo ni Samuel bakunda kumwitiranya na Samuel ngo akoze impanuka tugenda tumeze nk'abantu bahuruye kureba uwitwa Samuel kureba nyine iyo nshuti y'umuryango tugezeho dusanga nta kubeshya nari metse musaza wanjye sinzi ukuntu bankuye bamumbuye mu mugongo kuko kubona umuntu nyine mwari muri kumwe mu kanya nubwo batubwira ngo yari muzima yapfuye ntabwo biba byoroshye kuko n'uwo ngo watumye akora impanuka umve ngo inzego z'umutekano na zaramushatse ziramubura ko ne twese tumubura na n'ubu wapi ntago nza makuru uwo muntu watumye akora impanuka ubuzima bukomeye uhereye kuri papa wawe mama
ariko tutarajya kuri basaza bawe n'uburyo mwasigaye musurvivinga nagira ngo uce gatoya ku bandi bafamilie yaba bo ku ruhande rwa papa cyangwa mama ese barahari ese babafataga gute ese bo babafashije iki muri ibyo bihe nyuma yuko papa wanyu yitabye imana na mama wanyu agiye muri gereza buruhare rw'umuryango noneho kuri famiye ya papa barahari ariko ntasha ntacyo na nubu ntacyo badufasha kuri famiye ya mama barahari nabonaga ari abantu bifashije ariko bafite muyomba wa mama bahanze muyomba wa mama ni uburyo ugira ikintu adufasha ariko nawe nubu ngubu ko ntabwo twavuganaga ni ugira ikintu dufasha biba bigaragara ko nawe ukiri muto wanatubwiye imyaka yawe umaze kwinjiramo rwose urumva katari imyaka myinshi wasigaye rero wowe na mukuru wawe nkuko wabitubwiye mu muryango gute mwawuhagarariye gute mwahanganya n'ibyo bibazo by'ubukene inzara ababyeyi umwe yarapfuye undi adahari mwabyitwayemo gute rero none dusangiza ayo mata ntago ntago mama afungwa uri kumva ko musazange yapfuye mu kwa 2018 mu kwa 11 kuko umunsi yavukiye no umunsi yapfiriyeho ubwo dukurikira iyo mu kwa 12 kuri 24 n'ubundi mama mufunga mu kwa 3 kuri 16 ntago twisigaranye nakubwiye ko mama yarashatse undi mugabo twabanaga n'umugabo we mu nzu n'abana babiri bato babyaranye yego ubwo buzima ko dusanzwe tuzi ngo ukuntu ngo iyo umuntu ashatse bamukase cyangwa se sinzi ku mupapa w'ukuntu babyita byari bimeze gute yababaniye gute nizememora umwibukaho nimba koko nawe mu kibana cyari hafi yanyu yatuba oya ntago tukibana yagiye kwibana ariko mu gihe twabanye yatubaniye neza nta kintu namushinza no kugenda kwiwe wenda nuko atabiduteguje nk'abana ngo tubimenye ko twari bato kuko ndumva yaragiye ndi mu myaka 16 17 ntago nyine ntago yaduteguje ajya kugenda twabyutse bagiye tusigarana mu twisigarana mu nzu twenyine hari muri covid ndabyibuka Miki tutaragera cyane ku wundi mugabo wa kabiri mama wawe yashatse twakurikiranya amateka uburyo mwasigaye muri ubwo buzima bugoye twumvisemo n'ibintu by'ikiraro ntabwo byoroshye nyine twese no tuba twaraciye ariko noneho muri ya transition yo kugira ngo mama wawe ashake undi mugabo hari uburyo umuntu aba yiyumva hari reaction yagira hari akandi gahinda senda wabona gafite cyangwa se ubona ko nawe akeneye uwo mugabo wa kabiri ko nawe wari uri mu bana babiri bakuru dusangizaho amateka n'uburyo wabonaga mama wawe kugeza ubwo yashakanye n'uwo mugabo wa kabiri simubeshye mama yarafite agahinda kuko ndabyibuka tujya gushyingura papa mama yararize guhora biranga nge nari muto cyane ariko ndabyibuka yego mama yarafite agahinda kuko na nyuma nyine yuko papa apfuye urumva ibibazo yasigayemo ntabwo yagize igihe cyo kwitekerezaho nyine byose byari agahinda gusa ariko itandukaniro ryaje ryawe yashakiye nyine wabonye ko ari umubyeyi wongeye gusa nk'uwo wigirira icyizere mu buzima atangira nyine agarura isura amera neza nabwo adaciye igihe kinini nimbo nyine musaza wanjye yahise apfa nta n'amezi acowe nyine tubamufunga urumva nyine hajemo igihe gito cyo kwishima bita nyine ni bya byishimo nyine bitaramba yego birumvikana ntago byoroshye byo ariko se nanone tugarutse kuri uwo mugabo we warutangiye gukomoza uburyo yasohotse mu nzu ndetse akabata abatunguye nyine atabateguje nubwo watubwiye ko mbere mwabanaga neza utekereza ko byatewe n'iki kugira ngo yenda abate kandi mbere mwabanaga neza mwari abana be byatewe n'icyo aho ngaho impamvu urabizi ko akenshi iyo umugabo abana n'abana b'abakobwa mu nzu atari papa wabo abantu bavuga amagambo atandukanye hakuba isazamo n'ikibazo mukuru wanjye yese atwara inda abantu bagatangira kujya bavuga ngo niwe wamuteye inda nawe uri umuntu nyine arukuntu byaguhindura muri we nta kosa njye mushinza kuba yaragiye wendi kosa yakoze nuko yagiye atadutegoje yego Miki ndagira ngo nkubaze gatoya umubyeyi
akihari akibarera mama wanyu ari muri gereza yabarera gate ko yaratabe namwe nubundi wabonaga bafata gute ese mwebwe noneho mwafataga gute abo bana be bandi mudahuje ababyeyi bombi mu mibanire mu buryo mwahabwaga keya icyo kintu nacyo gira ikintu kivugaho kimibanire mama wa mufunga yajyanye umwana umwe umwana umwe yarakiye muto nyine barajyanye muri gereza ubumwe yasigaye cyusa ntatandukanye yadufataga kimwe nyine nk'abana be bose njye nkubwira ngo no mu kugenda kwe byaradutunguye ko yadufataga neza nta kibazo na kimwe cyari gihari mwe bakuru mwafataga gute abo barumuna ah by the way abana basaza banye ndabakunda cyane niyo mpamvu urabona ko mfite na tatuwaje zabo ndabakunda cyane reka tuze tugere kuri tatuwaje n'ubundi buzima bwawe bwihariye twari tukiri ku babyeyi ariko se mama wawe hari yari nubundi haragakuru yenda ubufite kuko agifitanye communication n'uwo mugabo we wundi wa kabiri nimba ariko nabyita ese mwebwe noneho mubanye gute mu musura gute ese ubwo bushobozi inyuma bwaje kuboneka bwo kugira ngo yende igihe byabaye ngombwa munamusure mugira ikintu mu mugenera communication yagirana n'umugabo we ntago nyizi nta nubwo tujya tubiganiraho ntago nyizi gusura mama wo ntago ubushobozi buba buhari ariko uko iteka atuge abigenzeje neza niko tumusura Miki nagira ngo nanone nongere nkubaze kuri reaction z'abana kuko abana rukuntu baba bagira uruhare mu myubakire y'umuryango papa wanyu ari yandayanze aguze aho hantu nubwo yenda harimo ibyo biraro mama wanyu arwanye n'ubuzima aje no kwisanga muri gereza ariko atarahagera abaproposa ko agiye gushakana n'undi mugabo mwe mwabyakire gute cyane ku buzima bwanyu bwari butarajya ku murongo hari no kuntu abana b'abakobwa babiyumvamo umubyeyi wabo bavuga ati iki si cyo cyari n'igihe cyo kugira ngo yenda nashake aho ho none mwabyakiraga mute mama njye gushaka undi mugabo ngiye byaranshimishije kuko sha naramukundaga uwo mugabo cyane pe cyane yari inshuti yanjye mbere yuko nakundana na mama yari inshuti yanjye yari inshuti yanjye ubwo nyine bya yamenyanye na mama kubera njye yari inshuti yanjye murabashyigikira rero twarabashyigikiye cyane kuko twumvaga ko ari nyine mama nawe akeneye kwishima ibintu byose yaciyemo nawe akeneye kuruhuka akishima nyine akumva ko afite umuntu bahuje amaboko Miki nyemerera tuve kuri famiye gatoya tukugarukeho kuko n'ubundi niweho abantu bamaze kumenya niwe bashaka kumenya n'amateka yawe ariko se kandi iyo umwana w'umukobwa ukiri muto abuze umubyeyi we w'umupapa undi mumama akaba yajya no muri gereza na mbere yaho hakirimo ibyo bibazo we ku mashuri wowe n'abasaza bawe uryango ubwo bushobozi buke bwari buhari mwaje kubyitwaramo gute by'umwihariko ku mashuri Minerva Rahiva sari support y'indi miryango yigeze ubona ikurihirira dusangiza ubwo buzima ku mashuri nibyo waciye mama bamaze kumufunga mama bamaze kumufunga nigaga mu wa kabiri secondaire nange wahigaga ngenyine sisi wange yigaga imyuga undi mwana umwe yabaga taratangira ishuri undi yarefunganye na mama nago babyoroshye none muri karitsiye mwakuriyemo papa wanyu yapfiriyemo mama wanyu agashakiramo undi mugabo byari bibi cyane n'abantu bazabona kino kiganiro bo muri karitsiye ntago abari inshuti ya mama bari inshuti z'umuryango hafi nabo bantu ba mbere bahise batubera abanzi batubiri abanzi bakatuvuga ubwo mama bagiye bagiye kuba indaya baratuvuze hahandi kuko njye ndibuka ko mani nacaga ku muhanda kubera amagambo nyina na duce iwacu ku muhanda babica abagore benshi none nagomba nk'amagambo bari kuvuga nkagera mu nzu nkarira ibyo none karitsiye ubwo mvuye mu rugo mvuga ngo wenda ndaruhukira ku ishuri muri karitsiye n'amagambo nagira ku ishuri b'inshuti zanjye inshuti zanjye ngo umwiryi yari afite ahinduranya urukweto nabyo azongera kubona nawe ugasanga nanjye naho mbaye iciro ry'imigani mu barimu mube muri he ngiye bigira ngo ishuri ndarireka ndivamo nditahira
kwa kunageraga kuri asembo amagambo y'abanyeshuri akanira gahinda kuri asembo nkabandarize ngiye muri class biranga ngiye ishuri ndivamo inshuti zanjye ziza kunsura mu rugo zirambwira ibintu bizashira ihangane ukomere ngaruka ku ishuri nyine n'ubundi ariko bitandimo amagambo iki handi ku ishuri nari nabayishaye nta muntu numwe tuvugana numwe nkicara nkafatikayi nkandikamo ikintu cyose nzikimbabaza kandi ubwo muri break mu gihe ndagiye gukina nkandika mwikayi nkandikamo nabona birangiye nkahita ntaha nkajya mu rugo none ubya kubita nawo no kugera mu rugo ugasanga no umugabo wa mama nari kubashinza ati mama wanyu yafunze kubera mwe kuki mutambwiye ugasanga nabyo ugasanga nano na hamwe ushobora gucikira ibibazo muri karitsiye ku ishuri mu rugo mana ugasanga nyine ni uguhora umuntu arira handi ugenda ukananuka dore ko n'undi nta mubiri nigiriraga ukananuka ukaburuzingo handi none wajya gusura mama sinzi wagirwa umunsi nagiye gusura mama bwa mbere afungiye kuri station y'Inyamirambo yego chasimwe beshye mama yaje yambaye amapingu mani nararize kuri station chasinzabyo kuri station y'Inyamirambo nararize nkabona mama nzi nyine nkabona kuntu nyine bimeze ihangane mikeze ndabyumva kabisa mani bikanera gahinda ibyo bivaho none sinzi bagirwa umunsi nagiye kumusura bwa mbere mageragere nkajya kubona nyine nkabona mama araje yambaye inifomo banamwogoshe ikintu cyane none icyo gihe batangaga iminota mike cyane yo gusura abantu handi nabaga nangiye kumubaza nyine amakuru bakahita bavuga nyine ngo baramujyanye nyine biri mu bintu byambabazaga niko bimera mikini ihangane kuko mwana w'umukobwa nyine gusigara muri ubwo buzima umubyeyi wakitaba Imana mama we nawe agafungwa ubwo buzima iyo karitse nk'uko yabivugaga ntago byoroshye nyine ihangane ukomeze uganiriza abantu ibyo nyine bikavaho uzi kubona umubyeyi wawe wari uzi nyine ukamubona hantu ibamwogoshe yambaye iroza nawe mukivugana akahita aturika kare mani bitera gahinda bitera gahinda mu bitera gahinda mu buzima watekereza nino ibintu uri gucamo watekereza ko umuntu mubana atari papa wawe utazamubwira ngo nagiye mu kibaduru umukobwa nyeneye context utuzumva ko ari ikintu na kimwe nyine biragoye ukumva nyine biragoye birumvikana rega amateka yacu kuyavuga nabyo niba byoroshye ariko hari abo yasangiza nabo bikabafasha nabo bakumva ko ubuzima barimo hari ibintu byabaga bigoye kuko ngiye nageze aho ngaho nyine nkiri ku ishuri hahise hazamo covid tuhita tureka oya nyuma dusubiye inyuma gato kubera amagambo y'abanyeshuri byaje kurangira nyine koko mva mu ishuri ndivamo nicaza umugabo wa mama ndamubwira ati ntago nundi nakomeza kwiga ntazi amaherezo y'ubuzima ntazi ngo mama zaza ryari kuko yari bamaze kumukatira imyaka myinshi ntazi ngo azaza ryari ndavuga basi reka nshake ikintu nakiga igihe gito nanjye kikajya kinyinjiriza amafaranga ko sister yanjye yarangije kwiga salo ndavuga ubwo yize salo nanjye nakiga kotire nyine tukajya duhuriza hamwe mpita njya kwiga kotire tugitangiye kwiga igihembwe cya mbere hahitazamo covid ubwo nyine covid ijemo ndumva ijemo ibintu byose nyine byahise bihagarara n'amashuri covid ya mbere pe nta kibazo na kimwe twari dufite ahubwo muri covid hagati ni nabwo uwo mugabo wa mama nyine yahise aduta arigendera none agenda atatumenyesheje ngiye ntago nyine muvuga nabi ko yagiye ndamwumva kuko nimba sister yari amaze gutwita batangiye kumushinza ko inda ariye
uburi kumva kandi muri urwo rugo nta muntu yarasigaranyemo we umugore yarashatse yaramaze gufungwa uburi kumva ko twari dusigayemo nyine nta muntu w'ingenzi kure warusigaye n'umwana we warufunye na mama yaramaze kuza ubwo ibyo yarasigaranye n'abana be yagombaga kubafata bakajya kuba mu buzima bwabo noneho ikirenze nuko yagiye mani yagiye kumwe bavuga ngo nta stock iri mu nzu nta kazi ngira sister wanje ari ku kiriri muri covid amaze sister wanje ari ku kiriri umwana we nyine yarari yari nyine mu byo kiri ku kiriri urabizi baragenda by the way nimba ari umuntu z'inzara ya covid nange ndimo inzara araturiye none nareba sister wanje kuntu yishwe n'inzara ari ku kiriri nange ndi mu myaka 16 nta kintu mfite nabikoraho akomiki singuce mu ijambo watangiye utu meke waciye mu mateka akomeye aremereye ndetse abantu bashobora no kugenda bakuriramo amasomo menshi atandukanye buriya hari n'abantu bavuga ngo gusharinga ibyo waciyemo ari ukuntu bigufasha kuruhuka ndetse no kwiyakira ariko nubwo bibabaje nyemerera yenda dufate nk'agapoze gatoya umire ku mazi ahubwo ngusabe tuze kwibanda nanone ku buzima bwawe tugaruke ku uburyo bwa ubuzima bwaje guhinduka wisanze muri sinema wisanze wamaze kuba icyamamare abantu benshi bakunda uburyo uteye nyine uburyo umuntu yava no muri buri buzima nibyo kurya bidahagije ariko akagaragara gutya abantu bakaga bakagukunda igikundiro umuntu arakivukana wanyemereye tukagira agapoze gatoya kugira ngo ubanze unihanagure tuve no muri ibyo biremereye kongera tuganire nta kibazo.